Wari wiriwe neza? Twiriwe neza. Aha ngaha se ni aha mu ntebe nyine. Ni hanze bari aho. Noneho nari niriwe nyine ku ikanisa. Mvuyeyo, ariko hari amafaranga nari nkeneye. Amaguta. Kandi nyine arakenewe kubera ko bari abana bari mu gukora, nkabasaba ifaranga buri munsi. Ariko nabonye ngo noneho uzinshakire keya, si nyinshi, 500 gusa. 500? 500. Hari ibintu twakoze nyine by'abakobwa bacu bashatswe hano nyine muri uyu muryango wanyu. Abo barobandwa muri mu kugira inama z'abarobandwa hano hanze? Iyi ni iz'abagore banyu. Twese turi mu kugira inama. Hari umugore wabyaye, dukeneye kuja kumuhemba nyine. Uyu wa data bukwe mutoya. Uriya mukobwa we yarabyaye, dukeneye kuja kumuhemba. None ga sinyosaba abana ifaranga ngo nze nsaba ifaranga zija mu gikoni, mbasaba ifaranga zo kwishura inzu, mbasaba ifaranga z'amasomo y'abarumuna babo, ngaho izikiriyo, ngaho iziki zose, numaraga mbura ico ngusaba kandi ari wowe mutware w'uru rugo. None hari abana bacu, hari abana bawe, hakaba n'abana baje. Oya, ni abacu. Nyavuze ngo sinoza mbasaba ifaranga za buri kintu cyose gikenewe. Ejo bundi umwami umuhungu wacu yarishyuye inzu, aho umukobwa nawe arahaha, yamahaha umuceri n'akawunga ashyira mu nzu n'amavuta. Ngo amarega bampa n'izindi faranga nkeya nyari nkeneye nyine, nja gusonesha kajya gahuzu ninjiranye n'iyinga. None nako ngira ngo mpa ayo 500, ngirega naje nje gutanga mu bandi bagore ga tuzojega guhemba. None mu muryango wanyu wose abakazana bamuzehe bazogenda, nje nsigare, kandi abana nayabasabye barambwira ati: "Mama, titokwima ifaranga, ariko twari dufite n'utwaguhaye." Niyo nama nuko mwayujuje? Siko niko biri, ni ntayujuje, niko twabonye, ntabwo ariko twayujuje. Nta muntu narayiguze nijoro, naguze n'umuntu. Ariko nta muntu rero narayiguze. Sinarashatse aho umunyu nkuterura njya guhemba ababyaye. Tuzoza dukoresha abana numara unaka ifaranga amakuta. Yewe. Sinarayaguze Noneho umunyu hariya. Noneho si nko kugusuzugura, ariko baza baca umugani ngo abasangira ubusa bitana ibisambo. Ukuwamunanirwa gukora ubu mugabo wo mu nzu. Karibu, karibu. Mama. Ariko urusaku ko mwayibyukirije mu rusaku. Muraho, muraho, muraho. Urusaku rwanyu ruriko ruragera ku baturanyi. Ni aya. Oya, twari ko tuganira gusa. Amakuru ari Inama aha. mwaganiriye nk'abaye barwana. Oya. Ayaye n'utu tuzu tubwiza abantu, twegeranye, abantu baza bumva. Abanyarwanda asakaye neza, ijwi riza ryamara itobora uko. Mwari mumeze neza? Oye, turabona imvura. Yageze ahantu hose. Akakungugu gasa n'akabaye nk'aka. Njyewe noneho ga n'iripagasa ryaje ndi mu kubyukirayo. Ahubwo gaho Sindi mukorohera. Uzubyukirayo se umuntu undi? Urashaka umugongo we wo kugasaba. Jewe ndiko ndapagasa. Ndacyari ndacyabura imyaka 20. Muri 20 ndeneza urunani niyo. Urunani niyo. Nibyo ganza mvuga, ni uko umuntu nyine aba afite uwo abwira, ariko biza biba ngombwa nyine ko umuntu ashakisha. Ni cyane rwose. Noneho ga sinari nakubwiye, ninjira mubwiye ngo agere hano tuvugane. Yego. Ariko nta kindi nayimuha, ni urwo rusaku usanze tuvugana nyine. Ariko bigeze ahantu iwanyu asa nkaho, niba nobyita kunanirwa urugo, niba nobyita kuruha, sinomenya izina mbivugamo. Nuko noneho igihe ibintu by'iwawe, uyu mugore yavuze byose namubishara ukuri. Yego. Uhaguruka ukore nko mu myaka yanjye, ndiko ndakurenza imyaka, iso yahoze vuka somari. Cyane. Si wowe mfura yaso? Yego. None ukurambwira ngo kuricarana n'umugore, uzotegeka umugore ryawe ritahayikora. Ngo abana, ngo abana. Ibyo mama ya Mungu. Umugore azategekeshwa ifaranga ry'umugazi. Umugabo azarya rushye, uriko uratona ngo umugore azaza abyara rushye, anarya rushye. Njye narakonsariraga kubera kuko twabyaye. Nta by'imisariro. Naje babanze bandere. Umwana wawe araje guhinduka. Si wowe ufite umukobwa wese ndi mukubona mu ikanisa, uriya mukobwa yakubise. Yavuze n'ipendo. Impamo ya Mungu yagukubita. Yagukubita. Birashize. Wagize umugisha, washatse Abana bageze aho neza. bakubita. Washatse Ababyeyi. neza, ubu usigaye wenyine. Ubu usigaye wenyine. Uriko uragira ngo Perusi ni umugore wo kuboneka. Ni iki gihe waba. Inagahomoro ndiyanyikubitanya akamaze ku masoko, ariko ari gurufwa. Kari gushwa, nanjye arwaye nabi, urumva aho angesheje ahangaha guhamagarira. Wowe haguruka ukore. Aka gatorero bacu. Haguruka ukore. Name mubwira ngo nta mugabo uza wubakira urugo mugatorera. Azobibona, azobibona. Ngo twaje no ngo twarabya, ndetse abana, uriya mukobwa nasohoka ejo bundi akagenda, umuhungu agashitsa, nzosigara mpa y'uwo munyu yazanye no tuzosigara turya. Azorambagizwa nande biteze muko? Umwana agaza arangwa n'imirimo ya seneri. Ko numvise. Yabwirwa bakenguye ku bene nyirabyo. Nibyo. Noneho muzehe, urakoze cyane. Nagumye kumubwira ngo n'ay'abagore, ngo abagore Abagore b'abanyamurenge b'iki gihe baza bagenda barangwa. Ngo muri mu gushika ino ngo mugasara, ngo mwashika ino ngo mugasara. Sindi mu bagore baragura, nama nihangana, ndihambira, ndakora, nkora n'imfura, nkora n'umukurikira. None ko umwana agezeho ubucura, ngo ngume nkore nanone umugabo yicaye mu w'imyaka 40? Ni ikibazo. Ah, ngaho raze w'imyaka 50 nandi abakora. Ndiko ndageza urunani. Aho. Wagize neza, kandi ubwo ari umugabo mugenzi we umubwiye arumvishe. Noneho ntago ari ay'abagore amakuru, ntakibaye ay'abagore, abaye ay'abagabo. Uzaze nkurangira akazi. Ni umurangira akazi. Urangira akazi ukore. Aba bana gabane n'aba ba nyina. Cyane. Kuko uragira ngo abura bafite. Oya, oya. Nyina yavuga ngo aratetse kuko mama mukurikira. Ubu nyi wo nkigira naho inzu z'abana. N'impamvu ngo abana bacecetse bakimuha ku gahinge, bakamwubaha nkase ninje umunsi nogira gutya nkaba nko nk'aba bagore bose bo hanze ngasara, abana bomuhinduka. Iyo ko ico mwoto. Cyane. None reka ngende. Nari nasize. Tuworinda akagakawa. Oya. Ugakubitaho nk'agakawa hano. Ubu ngubu umugore ntahari, ninje ndiko ndibaga nkifatira. Ntiwumva abandi. Ari mu rushwabi, niko wavuze ngo yari. Ko ari burushwabe. Nuko none nahoze ngira ngende kare n'abana gabe batasanga aho abana b'iwabo. Ariko ibyo ubona. Bari hafi kuza kubara guhinguka abana b'iki. Washatse neza, icompa perusi, icompa perusi. Urakoze, Imana. Ngahe ga, urakoze. Reka nkugeze aha. Iba nk'umurenzo urugo. Ibihe byangezeho bitera kwiheba, nkareba imbere yanje nkabona umwijima, niko kubwira ubwoba ngataka cyane. Mwami, ko wambwiye ko ntazasiga jenyine. Yesu we, Yesu uri he? Yesu uri he? Yesu uri he? Geraho nsobewe, ncitse intege, niko kumva ijwi ryiwe. So wana wangu unamure na uwezo. Hanze hari akabeho. Akavura kasa. Ntiyagiye akavura kameze nka Ariko ndi munyagira. Aho yaye ni uwa hano hagufi, arashika itaragera hasi. Ntiwumva ibyo ariko nkubwira? Ntiwumva abandi bagabo? Amatwi arasa n'ayazibutse. Noneho ni ibi ngibi barimo. Karibu, karibu. Mama we, murashitse? Mama, turashitse. Ese we na dada ni ukwirirwa mwicaye hano? Mwakire na mwe. Ayi, ariko abana bubu, ndamutse mama wanjye. Muraho. Uyu nawe. Mwese nkuramu. Karibu mama wanjye. Uragize mwana. Aho twagusize niho bawicaye. Karibu data. Yambuma. Yaba umwana wanjye. Yamusha. Wowe naho twagusize naho. Inaha twiriwe twicaye abasaza si Uraza wirirwa kuri ino ntebe, wirirwa ujyanye kuri ino ntebe, uyicareho ubwire ko Ahubwo ntabwo uje gushaka muzongurere akazi. Yinde muzongurere inde, ndimo kubona umusego umugongo, sinzi. Turi abakozi bawe se? Ngo? Turi abakozi bawe. Ayaye mwana, uroha niki kuwabwira inabi? Niba bazi bakurebera mu gasafuriya hari. Warushe maye wanje. Uzi izuba mba niriwe. Ni akazirinze agatsima gafite umwotsi ko karagira agahinda. Agatsima se ni uzaza wirirwa wicaye hano n'umugabo wawe? None ngire. Uzaza ushigikira muzehe. Muzehe ni umuntu wo gukora nk'abandi. Muzehe kaza abona atatuvunisha. Naraye mbagura umunyu hariya. Genda ushake akazi. Ariko ugiye kuhira umuntu uratwuhira. Hari inka zibaruta basha. Muzehe shahe. Tubabyaye. Noneho mama, tubacuruze. Usigaye mvugaga mama Gasimba ngaha. Umwana Muze mwirirwa w'umukobwa mwicaye. Umwana w'umukobwa ntazabwira ise gutya. Reka mubwire none mubyeyi. Ndareka Karumva ni umuntu mukuru, karumva. Ntimugume kuyahuza amajyambo, nta mwana uza wubaha umubyeyi atyo. Eh? Uko mbaye kumuvugira simvuze ngo ntakore, ariko yumvishije ni umuntu ufite ubwenge. Ariko mukecuru, turi mu kizungu. Tuza tugenda hano, abantu bose barakora. Lazaro ntakora arivu. Ese ko Lazaro na muzehe. mushyizeye ntimubanza ngo mufate n'agacupa Turarya. mumiragura? Umuntu ararya gute Aba bana bazi. n'umutima mubi? Aba bana Oya. bazi, aba bana. Muzehe Lazaro sivu sivu se tuza tumuha. Umwana mbona icamu. Nivu none uyu nguyu. Uzomushobora. Lazaro ndiyo kutuba imfura ya Lazaro. Noneho Genda ushake izamu, uzaza wishura inzu yawe. Nanjye ndi umukobwa mukuru ugomba gushaka. Ninde se uzonanshaka? Baza banyita ngo ndore wa mukobwa ngo Noneho- Murabivuga twabaye iciro ry'imigani, twabaye iciro ry'imigani. Nyamadolari. Aha hanze bari kubivuga abantu. Nabaye iciro ry'imigani muzehe. Murahire banyu. Uzi ko sigaye ejo bundi sigaye nja kwigura Murahire banyu. sinkuvuga. Nta muhungu wumvugisha ngo ise ni umushaka. Mukaje kubwira abana amagambo y'abapagani ngo barahire ba nyina, aya ni amagambo None y'abantu ubu batarara. bintu bari kuza kubwiraho Oya. abana badahitiye hariya bavuye mu kazi ngo baze bafungure. Twakubwiye ukuri. Tuwucunze mu kanya. Nta kibazo. Ejo naciye hepfo, naciye munsi y'umuhanda ngo ngire ngo ndacavuga abandi bavuga basenje, ndivugaga namasa n'uwibagiwe ku makusudi, ngira ngo barambwiraga kutavuze so ngo muvuge bose baransa. Baraguseka. Ubu nabaye iciro ry'imigani ngo umuntu usigaye wirirwa yicaye gusa ku Noneho gatorero. mureke Hano ni mu mubwire. kizungu saha gatorero. Muri abana bamaze gukura, sibyo? Turakuze, n'ejo tuzoja iwacu tuve turasiba. Urakuze woshitsa, nawe woshakwa. Ndashaka rero baza banyanga ngo Niko Araje aho adafite se. Muturiye mvuge. Eh? Noneho iryo jambo wari uvuze ngo isasohoke. Anyu bagenda ubu nyine. Uretse. Basohoke. Nasohoke n'ubundi none. Bashaka Kandi kuntangaza nibanze abana. murajana. Oroha. Cyangwa dutekane na Oroha. n'uwacu. Mworohe mbabwire kandi muza mwumva. Eh? Aya masaha muvuye mu kazi, mugomba kurya mukaryama. Turarya gute Oroha umuntu mvuge. atakigira iwabo? Oroha. Uravuga umusaza bakagutuka. Oroha gahora. None ndavuze ngo iso twari twabivuganye ibyo bintu, mugende muturiye, twavuganye, twabinononsoye, byamaze, twabifatiye umwanzuro uhamye. Timubwire ikibazo ko murumva. Ko turumva. Mugende murebe ko ari agatsima kari hariya murye.